ni gahunda bafite igihe kirekire kuko Kabila arimo arigana uvuga akora masters muri kugira ngo Afurika y'Epfo. azakora na doctorat. Ubundi masters yarayirangije ngira ngo ageze kuri PhD. So arimo aritegura kuko aracyari muto aracyari iki ndibwira yuko bamutegerejeho byinshi bya shebuja bashobora no kuzamusimbuza uyu nguyu bagashyiraho undi bakamushyiraho igihe nikigera cyane cyane ko bafitanye gahunda nabo tutamenya kandi uyu nguyu akaba ari nk'ikintu bakoresha gusa gusenya igihugu. Kabila yaba ari gutegurirwa kugaruka ku butegetsi yashoka najya mu matora azatsinda kuko azatanga igihe atigiye kiriho imari imwe arabibonye ntabwo bikunda. Icya kabiri ntashobora kuza ashobora kwifatanya kuki ku bantu bafite imbaraga za gisirikare ntabaye mu veturwa Sahel biriya bihugu byose bariya abana bose bahagurutse bazanye imbaraga nk'iz'urumumba yazanye Traore Assimi Goïta yes uyu wari mu Rwanda Dumbuya Dumbuya oya Dumbuya ni papeti uyu ni Bafaransa ubwo urongeraho cyane wa Nigeri wa Nigeri wa Mali na Burkina Faso n'uriya wa Senegal numva yazanye mu tuntu kuko nuko abarusiya babwiye abaturage n'abandi n'abaso bafataga ku rugamba ngo mwibagirwe ntayo kuri ntizongera kubaho nta gihugu kuri ntizongera kubaho ibyo bintu mu byibagirwe mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivurira Everlife ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diyabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Everlife icyizere cy'ubuzima. Twongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza abadukurikiye turi kumwe na Pastor Peter Musisi nk'ibisanzwe. Pastor Peter Musisi tuganira mu biganiro bigenda bihuza politike y'isi ndetse n'ubuhanuzi tukanaganira ku by'isi muri rusange mu kiganiro iby'isi tugahuza ibibera muri iyi si na Bibiliya ndetse n'icy'ubuhanuzi bubivugaho. Pastor Amahoro ya ndashima Imana nongeye kunezerwa yuko muriho mukamuri amahoro nanjye nkaba ndaye amahoro kandi nkaba mbona umwanya wo gusuhuza abavandimwe bakurikira Pastor Peter Musisi official mu biganiro byose tubaha kongera kubasaba kugira ngo bakore sabone cyangwa se bakore subscription hagamijwe kugira ngo ibiganiro byacu batwateguye bivuge bibageraho mu gihe gikwiriye. So rero tubashoje bose bari mu Rwanda no hanze yarwo no hirya no hino ku migabane yose y'isi n'ibirwa bikikijwe n'amazi magari kandi tutibagiwe abavandimwe bacu abahangaza n'abashuri abarundi n'abanyamurenge abahoro n'abafumira n'abarwanda fone dukunda kuko ni bene wacu bari muri Congo bugarijwe n'ibyago bikomeye cyane cyane muri Kivu y'Amajyaruguru. So tukaba rero tubakunda Imana ibahe umugisha rwose. Ya Pastor, mu kiganiro cya none tugiye kugaruka ku bimenyetso by'ibyago bikomeye byugarije iyi si nk'uko abadukurikira basanzwe babizi hirya no hino ku isi haravugwa ibyago haravugwa intambara hari bibera muri Sahel bifite ishusho nk'ibyabaye muri Congo mu myaka ya 60. Ubwo turajya muri kari gace karimo ibihugu nka za Mali za Burkina Faso yego hanyuma tujye mu burasirazuba bwo hagati aho Iran yakamejeje iravuga ko igiye kwihorera ku bajenerali bayo biciwe na Israel muri Siriya. Abantu bakurikira ibitangazamakuru ndetse n'amakuru muri rusange barabizi by'ibi bitero. Hanyuma muri Ukraine irimo iravuga ko idafite intwaro zo gukomeza kurwana urugamba na intambara na n'Uburusiya igasaba OTAN gushyiramo imbaraga by'umwihariko Amerika muri iyi ntambara. Ariko muri iyi ntambara hari amakuru abantu batazi hakoreshejwe intwaro z'uburozi z'ubumara. Turaza kureba ibyo ari byo
hanyuma tunarebe ku bijyanye n'ikirere aho abantu barimo barakangurirwa cyangwa barategurirwa guhunga ubushyuhe bukabije. Yego. Cyangwa no mu Rwanda abantu bamaze iminsi bumva ku bushyuhe bari butandukanye n'ubwabagabo hari muri Sudani y'Epfo abantu bafunze amashuri murabyibuka. Yego. Nubwo ngira ngo barimo barayafungura muri iminsi. Mm. Muri Brazil abantu baribuka ko burishyuhe bwazamutse bukagera kuri za 60. Ya pastor ngibyo byo tugiye kuganiraho turagenda tugenda ingingo ku yindi niba ngombwa turinjizamo naka karere kacu. Deka dufata akanya tubanze dusenge hanyuma tuze tureba akarere ko kandi. Ya urakoze. Deka duhuze umutima dushima Imana. Uhoraho Imana ishobora byose yaturemye Imana yatugiriye neza ikatuhereza Kristo. Umwami wacu n'umukiza w'ubugingo bwacu turagushimye tugushimiye umunsi tugushimiye uko wabikunze yuko uyu munsi tugeraho nubwo atari twese benshi baba batuvuyeho kandi natwe nuko tuba twugarijwe n'ibyago bikomeye ariko umwami wanjye wakunze yuko uyu munsi tugeraho turabigushimiye tukoretse gahunda rero y'ibiganiro tugiye gukurikizaho kuko harimo n'ijambo ryawe udufashe kandi ufashe imitima y'abazarikurikira kugira ngo bagire icyo bageraho kandi batume batekereza gahunda bakwiriye gukora no kwakira mu buzima bwabo. Tujya tubabwira kenshi yuko Kristo ari wereye mu ry'intama kugira ngo kwihana no kubabarirwa ibyaha mu izina rye bibagereho kandi bitume bamenya inzira y'ukuri izabaha amahoro kuko iyi si irimo irarangira. Shimwe kuko wemeye kubikora mwami kubwa Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Ya pastor, mbere yo kugera ariko kuri ibi bintu byose reka duhere ku makora ari kuvugwa hano mu karere gato. Hari abantu bari kuvuga ko Joseph Kabila yahunze Kongo. Ya nanjye nabyumvise ariko biragoye kumenya exactly ibyo ari byo kuko itangazamakuru rya ryo ku mbuga nkoranyambaga nsigaye ntarajya ndikurikira cyane. Kuko akenshi usanga abantu bakubitaho ibintu batazi batakoreye ubushakashatsi neza nubwo rimwe na rimwe bagira factors zimwe z'ukuri ariko usanga ibintu ntazi ibyo ari byo ntushobora kuvuga ngo yivuga ngo yiyunze ngo na M23 ariko ntabwo biri official ahubwo icyo numvise ngo ni abantu be batatu bo mu ishyaka rye PPRD PPRD biyunze na M23. Rero ibindi simbizi neza gusa nkuko tujya tubiganira nkabikubwira bivugo amajyi ari mwisi afite banyirayo kandi banyirayo nta kiza bashaka bimwe mu byo tuza kuganira cyarimo ikibazo cya Sahel ifite ibintu rwose bisa n'ibyabereye muri Congo mu myaka za 60 byantangaje the same things exactly the same story nibyo bakora kandi ntabwo ushobora gusiga isi igihugu kiri amahoro kuko batangira kubirwaniramo bikabisenya igihugu. Yego. None pastor nahoze ndeba nk'umugore wa Joseph Kabila yasabye Imana kongera kumugira perezida wa Congo kugira ngo abashe gushyira iherezo ku ntambara zimaze igihugu zugarije iki gihugu. Arahari se ari muri Congo umugore? Yego. Yari Kinshasa cyangwa arahandi? Yari Goma. Ni batuye aheruka gusura nyine ibihumbi byanye Kongo bavanwe mu byabo n'intambara. Okay. Atangariza ibyo ngibyo. Buriya ni politiking igiye ko ntekereza nko gukampena ngira umugabo ariko ntabwo umugabo we ntabwo yigeze ndibwire ko nabira byabaye hanyuma umugabo we bya sizi nabara bigize mu ruhare kuko iriya M23 itsindwa bwa mbere ni wari uri ku ngoma. Ubu rero these are just fruits of the seeds he sowed. He sowed. Ni ukuvuga yagize igihe kiragera nubwo atari we giye ku bwanjye ni ba shebuja of course barategereza yuko avaho noneho bakora iki bakoze icyo bagamije barakizi icyo bagamije ni of course ni satanism yo gusenya igihugu no kuriya gahunda yabo yo kurimbura abantu. Ntabwo nyashishikazwa n'ibintu biriho kuko Kabila se we nawe byabaye ahari yirukanye M23 ntabwo yumvikanye nayo yirukanye akoreshejwe na Madamu Hillary Clinton yirukanye Ntaganda amufata nk'aho ari umuntu ubangamiye amahoro bamutangira no kumwita amazina ya ntuza ya ngo ni Terminator
kandi bari bamaze kugirana amasezerano yuko Kongo bagiye kuzanamo amahoro kandi ngo cyakure kubure kurasirazuba imirwa intambara zari zarahagaze nubwo hari hari security gusa ariko nta ntambara yari hari rero kwihanukira akavuga ngo arasengera umugabo banumva ari ibintu biraho wenda ni gahunda bafite igihe kirekire kuko ukabera ari mu arigano bagira akora masters muri Afrika y'akora na doctora uyu umuntu masters yarayirangije yarangageze kuri PhD so arimo aritegura gukora cyari muto aracyari iki ndibwira yuko bamutegerejeho byinshi bashebuja bashobora no kuzamusimbuza uyu nguyu bagashyira hundi bakamushyira kugiye n'ikigero cyane cyane ko afite amabi bafitanye gahunda nabo tutamenya kandi uyu nguyu akaba ari nk'ikintu bakoresha gusa gusenya igihugu Kabila yaba ari gutegurirwa kugaruka ku butegetsi yashuka after this one Kabila ashobora kuzaza akiyamamaza kandi agatsinda aya makuru se yo guhunga kwe ni iki ko nta nduru gusa ibyo ngibyo bashobora kubikeka kuko ngo ntabwo yaje mwirahira ikindi cya kabira hari nta wuzi ibyo arimo ababivuga kenshi mvuga nkoranyambaga zibazishyushyashyushye kandi bintu hari nabwo uburyo buza gukora itangazamakuru ry'imbuga nkoranyambaga rimaze gutega agaciro cyane ariko nabyo bibaye byakunda ariko se yazaza nk'umuntu urwana simbizi neza nabyo byakunda agakomeza kurwanya kumeza imvumenti rwa kuyiba inyuma we nabyo byakunda ariko nyuma y'igihe akazajya amatora kandi amatora akabika ashobora guhora yatsinze bigahora ari up and down hari n'ikindi abantu bibaza urabona mu bibazo byose biri muri Congo Kabila nta ndimwe aravuga ubundi ni ibintu bidasanzwe ko umuntu wabaye umukuru w'igihugu ukiri mu gihugu cyangwa se no hanze yacyo muri situation igihugu kirimo aceceka ndavuga ngo ntibisanzwe wenda nshingi kuri politike rusange y'isi yakumva kumva ku butegetsi bwa Joe Biden Obama wenda aravuze kajya kumva kumva wenda ku butegetsi bwa Putin Medvedev aravuze ariko Kabila yararuciye ararumira nta uzi ngo ahagaze ku ruhe ruhande Kabila normally ni umuntu uri quiet muri kamere ye ni umuntu uhamagara make cyo nabukize simbizi icya kabiri Kabila ashobora kuba afite agenda afitanye n'abashebuje ibyo nkubwira akaba yagiye n'ikigera ategereje kugira ngo azaze ayikore nta mpamvu yo kuvuga rero kwibera hari ubwo azi kwibera hari ari bimureba wafite tamu y'igihe izaze kuko uyu nguyu uko mbona uko akora ni ibintu uko bimeze ni uburyo bwo kuzana icyo bita apathy apathy ni ukuvuga kuzana guhebera urwaje bakongomani bakavubaka bakiheba bakaba batagifite amashyaga kuko buriya abakongomani batandukanye n'abandi banyafurika bazana akavuyo bakakora ibintu buriya n'ababirigi kugira ngo babahunge muri za 60 nuko babaryaga bafite ibintu byo gukora bene nk'ibyo ntacyo bitayeho bagakora ibintu biri violent ariko kandi igihugu cyabo utashobora kugifatira imbago ku buryo bworoshye kuko cyabaho kidafite imbago kiri muri imbago cyangwa kitayirimo n'ubundi ntacyo kiba kiramira ntigira imihanda n'ikigira iki rero kugira ngo wenda babashyire ku murongo ndibwira yuko bashaka kubaza kubacisha mu ntambara ikomeye yo kuba kubita abantu mbese bakaba hands down bakabacikisha ku buryo bazagera bakaba bati icyo dushaka uwaza wese akadutegeka ni amahoro kandi akategeka ari umuntu uzagendera mu kwaha kwa bagashaka bake ndibwira ariko aricyo uyu nguyu ashinzwe gukora ni ugusenya igihugu gusa kugira ngo abantu bazarangire batyo hanyuma umuzaza akaza ni nk'umucunguzi aha akaza ni nk'umucunguzi bakamwakiza mu buko yombi ndibwira ko icyo ari cyo aricyo kiri imbere kuko bariya abantu bafite uko bategeka bafite uko bakora ibintu iyi ni faze ya kabiri yo gusenya Kongo faze ya mbere yo kwica Lumumba ya kabiri kwari kumusimbuza Mobutu Mobutu for 30 years yugo nagishe yavuyeho bareba icyo bashaka gukora kirangiye faze ya kabiri n'ugushoza intambara bamaze mu imyaka n'imyari kandi bigamije no gusenya karere kose kuko buriya hari ikibazo ntekereza cyabaye
ababiligi bagize ubwoba gukuyobora iyi territory bari bafite ya Congo n'u Rwanda n'u Burundi yari irenze ubushobozi bwabo kuko icyo bakoze bibasiye cyane umwiryane bari barahemukiye abakongomani hari cyageranye nabonye kivuga ko mu cyamagana 1885 hagati cy'amagana 1885 n'icyamagana 1915 imyaka 30 Kongo yapfushije abantu 15 million. I don't think it's a exaggeration. Rero Kongo kwingana abantu bangana kuriya kandi yari ifite abantu 30 million. Niko bavuga ntabwo nabihakana kuko Kongo yari ifite civilization za kera yari ifite abami bari bita ngo The Kingdom of Congo bari bafite abami hirya no hino. So rero bitibwe ko bishobora kuba ari ukuri noneho biza kurangira bigenze bite hapfuye abantu kimwe cya kabiri kishwe n'abakoroni ubwo Kongo bayitera ubwoba barayikawenga kubera kwica abantu benshi cyane nibyo byakomeje so Kongo ni genocide yahabaye kuko kwica abantu 15 million kimwe cya kabiri cy'abantu kigapfa se uwo wumva ari ibiki so rero abakomanyiye Kongo muri za 60 basa nk'aho bajijutse nakabaro bari bafite barwana n'ababiligi ababiligi rero kubera ku gutekereza n'ubushobozi buke bwo kuba muri icyo gihe bavuye mu ntambara ya kabiri y'isi yose n'ibiki byose bakoze ikintu gikomeye cyo kuvuga ngo reka bano bantu tubarebe ukuntu twabakontorora barebaga u Rwanda n'u Burundi harimo abantu batandukanye n'abanyekongo nibwo ko ari nayo mpamvu batafashe u Rwanda Kongo na u Rwanda Burundi na Kongo kubishyira hamwe babonye ko bishobora kubazanira ikibazo Kongo bari bafitiye programme kandi bagashaka kureba abanyekongo imiterere yabo bakashaka kuza kureba abanyarwanda n'abarundi abantu bari bajijutse kandi bafite babanyempaka basanga bizabagora so bakoze rero separate rule uburyo bwo kuyobora mu buryo butandukanye birangira u Rwanda barushenye bisha abantu kuko bumvaga iyo usomye neza icyegeranyo nabonye gusa biriya nakubwiye byabaye muri za 60 niyo byabaye no mu Rwanda mu gihe Kongo barwanaga bavanaho za leta bakoresha kasavubu utwa kasavubu ahanganye na yagize imyumvire mike na prime minister we Lumumba niwe wari ufite state power ko constitution niwe wari president niwe wari minisitiri w'intebe niwe wategekaga ariko kasavu wari mu ishyaka rya kabiri niwe wari wabaye president ceremony head of state bagiye kuvuga rero ku munsi wa independence bagiye bavuga ibintu bitandukanye bisa nk'aho bavuguruzanye kasavu yavuze yuko we ashaka leta y'ubwigenge izakomeza kubaho igafatanya n'ababiligi kugira ngo igihugu gitere imbere ibyo rero Lumumba wese yaraje arabisenya kandi ku munsi umwe bavuga yuko ngo twebwe bakintu niyo mpamvu ibyo tuba tuvuga ntabwo turi abasazi kubwira abantu ibi nk'uko tubizi twarangiza tukaba aya matsiko bafite tukayabamara ibyiringiro byabo bafite n'ibyo batekereza yuko bazageraho bakiri muri uyu mubiri bakoresha ubwenge bw'isi na filozofi n'ibyo babeshwa yuko ibyo ntacyo nta solution bazageraho tukababwira ngo yemwe hariho inzira imwe dushyiriho n'Imana rurema n'abatemera Imana bumve yuko hariho Imana kandi iyo Mana icyo ishaka ni uko abantu bajya mu bwami yabateguriye binyuze mu kubanza kwihana no kubabarirwa ibyaha kugira ngo bakizwe bashobore kuzajya mu isi y'Imana ariko abo ngabo ni bake Imana yahamagaye abatabishaka bo bazakomeza kugenda muri ubwo buryo bwo guhakana kuko ntabwo byabura ntabwo bose bahindukira ariko intore z'Imana burya ziba muri segments ziba mu nzego za sosiyete mu banyapolitike mu bacamanza businessmen intellectuel abanyeshuri abantu basanzwe abahinzi aho hose rero usanga bafite ibyo bagiye bizera bitari ukuri iyo bigenze bityo rero ubahemukiye kubabwira ibintu nk'ibi tuba tubona ugatangira no kubabwira yuko abanyafurika tugiye gushyira hamwe ukabereka ibintu bitariho ngo abanyafurika bari barakanguka ukabereka ingero ziriya ziri kwa uriya mwana turabure tuburiya aha twabonye new breed of leaders ibyo bubabeshya kuko biriya bintu ni ibintu biri ni ibintu biri so temporary n'ibintu barya abafabrika biri aho ngaho kandi biba bigamije gusenya n'icyari gihari cyiza
uriya muhungu muri Senegal n'ufite ibyo amatwara yazanye Basiru Diomaye Faye Basiru hariya ni Diofaye Diomaye Faye biriya bintu bariya abana bagenda bimaginga bari maginga mu bintu batazi barahindukira bagashaka gutera ubwo wa France kandi n'ukuri wa France barabahemukiye bagashaka kuzana ba Russia ibyo nibyo kibazo uriya yazize yazanye ba Russia immediately amaze kuvuga speech ikomeye cyane kuri independence umunsi wa independence arangije ntiyumvikana kasavubu kasavuba kamwe ati reka tugende dutya abantu tubahakweho tukomeze dukorane nabo kuko Kongo yari ya kabiri muri Afrika mu kugira inganda zikomeye yari ukuntu yari yubatse ababiri bari barayubatse kuko bazi yuko batazayiva so rero Lumumba azana iyo gahunda aravuga ati no mwebwe ntabwo tukiri inkende zanyu niko yavuze bari mu gifaransa so rero arangije baramwumva ariko barababara babiri kandi wibuke ko bari abantu ari syndicate ari system itegekise ntabwo ari ababiri gusa ababiri ntabwo wajya gushobora amatwari bari bafite yararinze ubushobozi bwabo ntabwo wajya gushobora kontrola Congo n'urwanda n'uburundi ngo barwanye kuko abantu bari bamaze gukanguka kandi ari abantu bazima kandi bababaye bagiriwe nabi kuko political program colonization ya colonial rule y'ababiri yari mbi kurusha yari ya kabiri muri Afrika mu bubi ya mbere yari y'aba Portugal imyitwarire uburyo bafata ikiremwa muntu cyari so brutal kandi kuba brutal birumvikana n'ubwoba kuko they were weak bavuye mu ntambara kabiri y'isi yose bari abantu bari bari bafite ubwoba niyo mpamvu rero bifashaga abanyamerika ikibazo bakagihindura international bakavuga yuko Lumumba ngo ari umukomunisti noneho haza abanyamerika niho bana mwishye n'abakibose kubera ko cyavuye mu rwego rwo kuba ari cy'ububirigi kibi cy'urwego cy'uburayi bw'uburengerazuba ni ukuvuga western world niko kubabyita yego tugeze aha tukiri kuri Kabila tuvuga tute se we yashobora gusubiza iki gihugu ku murongo uti bashebuje bafite icyo bamushakamo yego n'icyo bamushakamo noneho Kongo ubyo ariyo sha ntago bazungu bazogera bagacyo bicara ku ntebe bagomba rero gushaka puppets muri mwe bwabirabura icyozi cyo kuburyo budasubirwaho Kabila is a puppet n'uyu uyu we ni ruhuni ruhubanya arahubanya gusa ntabwo azi ibintu yabigiyemo arakoresha ibintu aragira atya aratukana mbese ureba nk'umuntu udafite ntabwo ufata gutekereza Kabila afite ubwenge afite ibintu afite ibyo yabonye bishe se n'abari se n'abari umugabo wanjye na simbizi arabizi bamuha power gihe cyo nkubwira ni yafashe icyemezo cyo gusesa amasezerano yagiranye nande na nkunda aho kantu karimo game amasezerano yagiranye nande na ntaganda kwizerano ntaganda asarendarinza gahunga bya ntaganda byo bizineza byaturutse kuri ere naho the other woman Hillary Clinton namugure yari secretary of state wa America ubanye n'amahanga yabanye n'amahanga ariko burya state department itwara ibintu bibiri itwara local government and foreign affairs noneho rero arangije aragira ate aramubwira ati nta ubwo yaratoye bwa kabiri bavuga yuko amatora atayatsinze baramuntu ushobora gukurika organizing leta yawe ugifite uriya mugabo muri Ntaganda kuko bari barebaga amahoro arimo araba Kabila arimo aragira imbaraga no mu eastern intambara irashira barareba ati ubu ngubu gahunda yacu za Amerika katubaye twirukane uriya banza veho uyu ngo ne tumukorere program nk'uko yagiye mu ntebe arabumvira yirukana ahemukira umuntu bari baragerageje amasezerano so uriya aragenda ubyambaye urabizi arafunze n'uwitwa Rubanga Tom nawe yarafunze kandi bose babariga ibintu bitariho none kuva bagenda igihugu haba mu bahema aho Rubanga yarahagarariye abantu barashira haba ahangaha ibyo ntibajya banabivuga ntibivugwe nandisi buri muntu ukubaha kwa those guys are dangerous nuko bari rero ko Kabila nibura wamugereranya na Kasavubu bwo kumenya kubana nabo cyangwa namugereranya na Kasavubu ariko Kasavubu agomba kuba ari beta kuko Kasavubu yagerageje ko uyarebye kure yabona ibintu aravuga ati bano bantu bategekaga kandi bafite imbaraga none mbese Kasavubu yari afite umurongo nk'uwa Kenya ataragiye none yagenda biyomoraho gahoro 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 bari bafite ubucuruzi bwari muri bo inganda zari izabo ikonomi yari iyabo
noneho tukemera tukakomeza ko twari tumeze ariko nibura tugenda dufata ibintu buhoro bo ariko uriya zari revolutionary mind yari umusore ntabwo yarazi cyarwara nacyo Lumumba avuga rero yihemura yihendura zigo yarangije immediately azana Soviet abo bita ngo Soviet advisors ari military officials baza muri Congo ibyo ro byazanye ikibazo babonaga yuko Congo igiye kuva maboko y'abanyaburayi kajya maboko y'abanyaburayi burasirazuba babarusiya so rero ubwo kubera yuko bari abantu nakubwiye uko bakorana nubwo byageze bityo Lumumba bashoboye kumwica akandi abarusiya bari bamaze kuhagera ariko abarusiya mu kuhaza bari baje bafite imbaraga bari bazanye na helicopters n'izindi bashaka kumufasha noneho bagira ubwoba yuko natinda kumva yariho muri yimye muri 61 ba minisitiri w'intebe bamwica muri 62 independence bayibonye muri 30 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'1962 the guy was killed bamwishe muri 1962 shortly nyuma y'umwaka umwe amaze kuzana nabo barusiya bitari bashengwa gira imbaraga so baramwishe izo mbaraga rero impamvu nabihuje na Sahel no kubereke Sahel biri abihugu byose bari abana bose bahagurutse bazanye imbaraga nk'izo Lumumba yazanye Traore Asimigoita yes uyu wari mu Rwanda Dumbuya Dumbuya ni papeti uyu ni ba France ubwo urongeraho cyane wa Niger wa Nigeri wa Mali na Burkina Faso nuriya wa Senegal numva yazanye mutuntu kuko bari kandi nta bushobora kuza ngo uhagarare igisirikare ntura ntukizura umusivili biriya bisirikare bya West Africa burya ibyinshi nibya baha barimo bafite amari ama puppets bafite abagaragu babo mu gisirikare ntabwo waza ngo bigisirikare cyawe no ba training abasirikare benshi those officers abenshi no baba ara training burya nyerere ni washoboye gukora ikintu abasirikare abasesa sigari cya Tanzania cyo ragisheshe atangira cyo tagundi gishira wa nange ayi training y'isirikare cye kiri ku murongo we ariko abatashoboye kubikora nka ubote yarangiye idiamina ari umukuyo ntabwo yashoboye gusesa igisirikare uti muri Saheli rero so muri Saheli rero bafite nicyo kibazo nabo yihigiye kuba kuko bari abantu bihi nkuko rya byabaye mu gihe Sankara akagira ati abantu bakishima hanyuma kanye gato bakamukura yakuyeho nande nuriya mitera yaraje aramugendera avuga ati wa mwana we ufite imbaraga za gisore ariko igihe kizagira ugira ubwenge bwa gisaza yamwerekaga yuko ibyo arimo atazi ibyo aribyo and soon ntabwo yamutegereje uko nasazana n'imvizi yaramwishe najyaga navuga ngo karagahungu karavuga disikuru ikaturya mu bwonko niko yavuze don't you see that so rero amwishe fusi ntabwo ari Brasio Campaure bamwishe nabo ni bariya bamwishe Brasio Campaure abe papeti ejo bundi avaho aragenda ku buryo yahise ahindura n'ubwenge igihugu ubu ngubu ngo ntashobora kujya kuburana muri Burkina Faso nta byaha afite ubu ni umwana umwivoriye Ivory Coast noneho icyo dushaka twe kuvuga iyi si turimo iteye ubwoba niyo mpamvu isi iri mu majyi akomeye abantu yabakangukaga abita les intellectuels twarize bakamenya programu iriho y'akagambane kari mu isi noneho bakavuga ngo ese ubwo bigenze bityo twakora iki igisubizo ntacyo n'abantu kumanika yamanika kuko turarwana mu ntambara zinyuranye abantu barakoresha intambara abantu barakoresha indwara baturohamo abantu barakoresha inkingo abantu barakoresha noneho n'ikirere barakoresha ecological problems bakazana imyuzure bakazana iki abantu barimo guteguza kuza nibyo twavugaga guhura n'ibibazo by'ubushyuhe ni ibintu hariho threat yo kuba bafite naho bategura kuzahungira mu gihe habaho nuclear wo ntambara ya nuclear bo barabiteguye ariko mu kubitegura nabo ntibafite neza kuko ntabwo bafite umushinga waho ariko bamaze kubyinjiramo ni ibyihebe iyo tuvuze ngo ibyihebe baze abantu bazi ngo nibiriya bimwe birasa abantu by'abarabu no bari abantu bahurira muri woni bambaye amasuti ni ibyihebe
niyo mpamvu buryo abarimo bose barabizi ko ari ibyihebe abahurira yo bose barabizi ko ari ibyihebe cyangwa ibyihebe ni ibigize ibi bihugu bikomakomeye bizi imigambi nk'iyo ngiyo katushirije abo bucyongereza ikihebe ni terrorist kuvuga ngo ni ikihebe mu Rwanda bya sizindi kwabo sizi uko ndabisobanura ikihebe ni umuntu wihaze uvuga ati jewe narafuko numwiyahuzi ariko those guys bo ni terrorists nabagizi banabi nabagome iyo jambo umuntu yakoresha nabagome bagurisha ubugingo bwabo kuri satani none habo ngabo ibyo bakora barabizi barabizi cyane nico niyo mpamvu nyashaka gukangurira abantu bakurikira bino biganire usanga bamwe batabyumva ndetse bamwe ugasanga baravuga batari ko watubwiye bya Yesu gusa ntabwo wababwira abantu bya Yesu gusa nabo ntibamukunda kuko yaba mukundaga bavuga gutubwira bya Yesu gusa barafashije nabo kwamaza uwo Yesu bavuga ariko ntibamuzi gusa kubera ubujiji kubera ishyari kubera weakness kubera nibyo batazi kuburyo umutazi ikintu ntabwo ukirwanya aho gutega amatwi ukacyumva twe turavuga ubutumwa bo umwuka yaduhaye bwo kwerekana ibibera mu isi kuko abantu benshi ibya Yesu hari ubwo babitwara bavuga bati tuzajye mu ijuru akavuga ati hazabaho urubanza ariko hari ikintu dushaka kongera ku bantu nuko iyi si turiho turwanira dushaka kumererwaho neza irwe yaturangiranye actually buriya nka 80% y'ubutumwa bwa Gikristo buriho muri kino gihe bwiterwa umwuka wera buvuga iby'isi gusa iyo buvuga Yesu aratanga amazu aratanga amamodoka imbere ni heza abana bacu bazabaho neza isi zaba ziza tugomba guzana tukagira tugatura muri Kigali kusanga umuntu ibyo nibyo avuga nange ngomba kujyagira iki nka sinje ibijumba byokanyaga bitagira imboga nange zarya agafiriti no iyo umuntu afite ibyo byiringiro iyo mentality iyo ngenga iyo mindset Mwe mitekerereze mwivuga butumwa abahebukiye abantu abizera bati no babahebukiwe isi baracyaye bara nk'ikintu cyo kunezererwa noneho ngo hanyuma bara guhanga baguwe neza no mwijuru bakazajyayo no isi bayikure hamaso isi bayikure hamaso nta gihari ngenda kubwira ibintu biri ku rwego rwabo ngabo n'abanyabwenge b'isi bakaba batekereza noneho nabandi bose bavuga ko bashishutse no ntacyo bafite ahubwo batekereza icyo bagomba gukora cyabagirira umumaro duhora tukibabwira Yesu ubwe yabwiye Pilato yaramubajije ati mbese ahugura umwami Yesu aramubwiye ati wakabimenyese atari cyo navukiye ku mwami ariko ubwami bwanjye ntabwo ari ubwo muri gisi tekereza iyo gisi ukuntu yari imeze yari itaragira katuruvayo nka kayirimo twebwe abavuga ibye tugomba kubwereka abantu bari mu isi yuko urugendo barimo utariho noneho niba tuvuze dutyo umuntu nacyo ari umuntu agomba kubaza ngo se kora ko tubwiye biriya bintu umuntu ubuhungiro ni ubuhi tukabereka Kristo yuko ari we buhungiro kandi Kristo si ibinyi by'amadini kugira ngo usuvuga Yesu oya ni ukuvuga ngo Kristo afite abashakabe icya mbere ni uko ugomba kwihana kugira ngo babarirwe ibyaha ko ikiri umunyabyaha nta bushobora kuvuga Kristo Yesu yaravuze ngo bazajya bavuga ngo mwami mwami ngo twakoraga ibitangaza mu izina ryawe twirukanaga abadayimoni mu izina ryawe ariko nzababwira ngo nzabirurira ngo sinigeze kubamenya mwankoze zibi bimwe so ushaka kujya mu bwami bw'Imana rero agomba kuri data w'umuntu urashaka so rero ibyo nibyo tubwira bari mu isi kugira ngo basobanukirwe abingeri zose kuko muri kino gihe haje ibintu byivuga butumwa byatumye abantu basuzugura ibintu by'Imana bari babantu bagenda babikiniramo barabihinduye akajagari abanyamadini nabo bakaba babyishimira ko abanyamadini burya bafite ubwenge bo ntabwo biyandarika ariko nta n'ubutumwa bwa Kristo babwiriza ahubwo bifatanyije na Satani bifatanyije na system political system itegeka isi harimo mvutwe tubita maraya uhetswe n'inyamaswa itukura imitwe irindwi n'amahembe icumi so rero tukavuga ngo nawe bameze bati cyari maraya kandi maraya akaba agiye gukurwaho akaba agiye gushyiraho igishushanyo gisengwa wa muhungu wo muri Zaburi nshya ngo yagiye iriya kujya kureba icyicaro cy'idini rimwe rigiye kuba yadufashe ngo n'umunyarwanda wa mbere wagezeyo wenda amakuru ye bazayakurikira agiye iyo bita idoha
muri Qatar Qatar so rero ibyo tuvuga wenda zana bemeza abantu bamenye abantu bakanguke bamenye ngo hariho program dore je nkatekereza ngo dusubiye kuri cyakindi ico ni kibazo gikomeye kwa tugeze harya muri Sahel cyangwa turacyari muri Loni twitaga ngo abe ni kibazo cyo burumbajije si bari abantu bazi bose baba biza imini bose kobera ko ibirebyo buryo igigabanyije hari ubwo bita ngo numunyamubanga mukuru ariko nawe yavuga ibintu kabone iserere amubwita ahubwo we tubona utazi nibyo urimo hari ibyo permanent bifite veto bitanu bose bari categorized hari nabe za barukurikiriza indi ni ha barukurikiriza indi nibo benshi ariko bariya nabo bamwe bari mu bintu ariko haraba bariya bivugu bira bikomeye nka 10 bazi neza yuko manama yabo bajya mu bazi yuko batigenga bo barabizi ariko bano bacu muri Afrika no mwindi ntago babizi kuko iyo bagiye manama bumva iyo banyamara bababwira ntabwo bari babwira bati ibyo dufite tubabwira byaturutse hano runaka no uriya motivide vuriya wa Uburusiya niwe avuze ati ibyo akiri president yaravuze ngo ariko nubu ni president yigeze kuba ari we president uriya Putin ari ministry w'intebe yaravuze ati ibyo tubabwira ibyo dukora ni ijambo ryamucitse ntabwo bituruka kuri twe Medvedev yarabivuze so rero abo those are people in the know nile se wundi wabwira abandi bantu ngo babimenye bano bantu benshi bamenye nka bariya baguhita bariya bana ntabwo babazi ibyo aribyo abona kandi abo nibo bashaka abantu bimagize bakiri abasore bashushye bavuga ibintu bagenda bibituza ariko batazi icyo bahanganye nacyo abaturage ba bariya bavuga ko bamashyi bakishima kuko abaturage nabo bari ignorant ntabwo bazi ikibazo cyo dufite ntabwo bazi ikibazo isi ifite isi Satani yamaze kuyigarurira erega Bibiliya iki gitabo cyitwa Bibiliya gihe kirashimisha ngo Satani yamanukiye bari mu isi ngo rero wasiwe nawe wanyaje mugushije ishyano kuko umwanzi Satani abamanukiye kandi afite uburakari bwinshi kandi azi ko afite igihe gito ibyo ngibyo ni amagambo y'Imana ntabwo wayakuraho yagiye kugira ngo bimpuremo ntabwo byakunda kuko we have seen this world ibintu ndimo ndabireba aho bigenda bigana rero ni ibyo bya hariya twavugaga muri Sahel those boys baje ariko gato mu kanya yaravuze mu Medvedev no baracyari president no president ni Putin. Medvedev sinzi nabo yaro no bagendaga bagurana. Sinzi nabo no baraguranya aka ministeri w'intebe kuko na mbere bari bara. Uyararuhutse. Okay, I don't know. So rero kubera izo mpamvu muri Sahel. Muri Sahel? Ngo ibiri kubayo bifite ishusho nk'ibyo byabaye muri Kongo muri za 60. Yego. Kongo muri za 60. Twabibonye bya Kasavubu na ko byagenze nuko byarangiye noneho habaye iki Kongo bayifashije e bruto papeti wo kuyisenya ahabwa amabwiriza ubibwire ko Mobutu ari wihaye gahunda yo kuvuga ngo imihanda ye kuyubaka yo gukora ibiki they want to rid the whole of the country economically kugira ngo igihugu muri economy gipfe gisa gikirangire bo nicyo bashakaga kandi bakigezeho Mobutu agafata amafaranga akayatwara muri mabanki y'Ubusuwisi bamubeshya bazi ngo ayo mafaranga nayo bazayiba bayajyane bakakurya inshuro ebyiri igihugu bakagisahura ya mafaranga ubitungo ni ayawe bakarangira abuze kandi ubu ngubu Kongo ntabwo wigeze ugira umwanya wo gukurikirana icyo kibazo yajya kugenda se kandi bari muri chaos bari mu ntambara bari mu bibazo ntabwo byakunda ntabwo ubona umwanya wo kuvuga amafaranga ya Mobutu muyazanye cyo bakoze uwakaba uriya Kabila sini ya muzeyi bamuramwishe bose uriya muhungu we nta naho yarazi niyo bihura n'umwana muto ashaka life atagira kwinezeza nta kindi nawe atagira kwirira ibye ubuntu uva ngo afite famu y'inyamaswa yakoze pariki aho abantu bagenda bakajya gusura pariki ye kibonera amadolari wariga za masters ari concerned with just personal interests uwo rero we ashobora kuba afite na gahunda yo kuzagaruka ibyo twavuga akagaruka najya mu matora azatsinda kuko azatanga igihe atigiye kiriho imari imwe arabibonye ntabwo bikunda icya kabiri none ashobora kuza ashobora kwifatanya kuki ku bantu bafite imbaraga za gisirikare ntabayemo veturwa akabaza mwatyo ariko bagera mu matora of course ishyaka ryari rihari akongera kandi byutse wenda akazagira alliance n'abandi bantu bakazakora government muri kuba bose bazaba bavuye mu ishyamba
ni ikibazo gikomeye ari nto akongera gakora bya bindi bo bashaka to exploit to kill to destroy igihugu kigasukikomeza kuba gityo bakagisahura waruzi ko iriya hari inkuru ariko sizi yuko ndinyihakanya cyereko ndewa ambwira yuko atari yo wenda afite hakure byo ibyo afite ikindi gitekerezo cyangwa ubundi bumenyi cyangwa ukundi kuri kunyana nuko afite bombe yajugunywe kuri Nagasaki na Hiroshima mu Japan zira uranium zacukuye muri Congo yego nanjye amakuru ndayazi so rero Congo ntabwo ari ikintu cyo gukinisha ntabwo umuntu yapfa kuvuga ngo akivuyeho kintangaza nubwo abanyekongo abanyamerika bayibigaruriye n'ababurayi bw'uburengera zuba kabigarurira ari bafite na Kongo na uranium ikaba ari yabo na Marika bafite uranium ariko numva nayo ka ikaba France barayitwaraga ariko ntangazwa no kuba uranium n'abarusiya bayifite bayikuheza bagakora za bafite za nzanyukiriya bombe za mbere nyinshi kwise n'abashinwa nuko bari abantu ukuntu bakora bafite ubwenge bukomeye kandi bafite uko bahura bagasangira niyo mpamvu uhereye intambara ya kabiri yose yose irangiye buriya mu ibanga barasangira barasangira rwose pastor none se ibiri kuba muri Sahel ubwo ni ibi wari uvuze byaba ba kiri batoya bari kiko abakuru b'ibihugu icyabaye muri Congo kuko birasa neza habayeho umuntu wazanye imbaraga nka Kasavu niyo byabaye no mu Rwanda rudahigwa yashatse kuba nationalist birangira bakoze kubyo bamukoreye n'igihugu baragisenya niyo byabaye no muri Congo noneho ubu ngubu bariya muri Sahel icyo navuze nuko bariya abantu bameze kuriya cyane cyane bariya abo twakwita ngo revolutionaries bariya bashaka impinduramatwara inyuranye n'icyo abafaransa bashaka bashobora guhura n'akaga Faransa bashobora guceceka kugira ngo abaturage batamenye ibyo ari byo kuko abaturage nabo basaze kubakontorora biraruhanya noneho bagazaca hasi babantu bakagenda babamungabo bakabaza bakamunga ubukungu bukagwa abantu bagakena icyo bajyaga babora ntibabibone noneho barangiza batangiye no kuzana assassination zibakaba babonye yuko guhita se none this one no Ibrahim Traore cyangwa mugerageje kangahe ko mukorera ku deta gatanu right so rero kuchize ni bande se babiri inyuma harimo kuboko kwa bariya abantu ariko ntago bo barambirwa ni buhoro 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 icyo bakora rero tagira kuniga hari ibintu biri bagomba gukora kuri Burkina Faso icyambere ni ukwiniga mu bukungu icyakabi ni ukomeza iriya mitwe y'ibyihebe ba jihadiste ukomeza kubaha intwaro ngo bakomeze igihugu bakizonge igihugu bagisenye bakinanize ubukungu bukomeze bugwe hasi birangire ntacyo bagezeho urajya kumara imyaka iyo numva nuko ntatamba afite ngira ngo ntatamagira agihembwe yashyizeho ntabwo ejo bundi yaravuze ngo icy'ingenzi ni ukubanza gushyira ku murongo umutekano w'igihugu ibyo rero nibyo bazategereza bibure abaturage hanyuma y'imyaka itanu ariko ngo babone ntakiriho batangire nabo ubwe bamwange kandi yaragiyeho afite ubushake bwo kugira ngo igihugu gitungane kuki se abitekereza kuriya nuko atazi ibyo arimo ntabwo abizi cya kabiri nakubwiye yuko hariho gushaka imigabane mvuga ni iyihe imigabane mvuga ni imigabane ibiri igomba guhangana muri intambara gatatu y'isi yose buri gihugu kigomba kugira side kizajyaho muri iyi ntambara niyo myaka tubara ngo ashobora kuyimara ari ku ngoma ntabwo tuzi aho isi izaba igeze in 5 years time kugera kuvuba kugera muri 2020 wenda na 30 na 30 sinzi uko economy ku bihugu bizabimeze uko isi izabimeze haba mu buryo bujyanye n'ibidukikije haba mu bindi bibazo byose dufite twashobora kumenya uko isi izabimeze so rero nkundiye nasomera abantu icyanditswe kugira ngo abantu bamenye icy'Imana ishaka kutubwira Petero yanditse urwandiko rwa kabiri rwiza rwandikiye itorero hanyuma igice cyaho cya gatatu aravuga ati bakundwa uru ni urwandiko rwa kabiri bandikiye
muri zo zombi migambi yanjye yari yo gukangura imitima yanyu itarimo ubuganya uburiganya. Mbibutsa kugira ngo mwibuke amagambo yavuzwe kera n'abahanuzi bera kandi mwibuke n'itegeko ry'umwami wacu ariwe mukiza wababwiwe n'intumwa zabatumweho. Mubanze kumenya iki yuko mu minsi y'imperuka hazaza bakobanyi bakobana bakurikiza irari ryabo babaza bati isezerano ryo kuza kwiririhe ko uhereye aho basogokuruza basinziriye byose bihora uko byahoze uhereye ku kuremwa kw'isi ya nuko biyibagiza nkana yuko ijuru ryahozeho uhereye kera kose n'isi yakuye mu mazi ikazengurukwa nayo kubwo ijambo ry'Imana aribyo byatumye isi ya kera irengwaho n'amazi ikarimbuka noneho ari ku ijuru n'isi bya none iryo jambo ryo nanone ryabibikiye umuriro uzatera ku munsi w'amateka urimbure abatubaha Imana bose. Ariko bakundwa n'ije ijambo rimwe ntirikabisobe yuko ku mwami Imana umunsi umwe ari nk'imyaka igihumbi n'imyaka igihumbi ari nk'umunsi umwe. Umwami Imana ntitinze isezerano ryayo nk'uko bamwe batekereza yuko iritinza ahubwo twihanganira idashaka ko hagira n'umwe urimbuka aho gushaka ko yuko bose bihana cyo ni Imana ishaka nuko bihana katubere ku murongo wa 10 naho turebe. Ariko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'umujura ubwo ijuru rizavaho hakaba umuriro ukomeye maze ibyishingiro ibyo byose biremeshwa bikayengeshwa no gushya cyane isi n'imirimo irimo bigashirira nuko ubwo ibyo byose bizayenga bityo yemwe uko dukwiriye kuba abantu bera kandi twubaha Imana mu ngeso zacu twego bategereza tugatebutsa umunsi w'Imana uzatuma ijuru rigurumana rikayenga kandi by'ishingiro ibyo byose biremeshwa bigashongeshwa no gushya cyane kandi nk'uko isezerano kandi nk'uko yasezeranije dutegereje ijuru rishya n'isi nshya ibyo gukiranirwa kuzabamo amen. So rero icyo nashaka kuvuga muri kino cyanditswe Petero aratwereka uko isi imeze ibi ngibyo avuga byo yahanuye abakobanyi nibo bangaba barwanya Imana. Nahoze numva umusatisti wo mu Burusiya wari ukomeye cyane yavuze yuko umuntu abantu kera bigaragara yuko bashobora kureba ngo barambaga bakamara imyaka iri muri za 900 noneho arangije aravuga ati ibintu by'ingeso bicyo bita bad habits ati iby'abanyamadini bita sins cyangwa ibyaha ati ibyo nibyo byazaniye abantu urupfu bamwirukanye kuko ahabanye ashaka guhabana n'icyo evolution the evolutionary process yigisha yuko umuntu ataremwe ndetse bagagerageza gukora ibintu byinshi umuntu atamenya. Ariko icyo ushaka kuvuga ni ukuvuga ngo kuki bamwirukanye ni ubukobanyi bararwanya ukuri abandi bakagwa mutego wo kuvuga ngo se igihe Yesu yakavugiye niyo Bibiliya musoma igihe cyayo nticyatambutse nticyarangiye ariko bakibagiza ku Mana yuko imyaka igihumbi ku Mana ari nk'umunsi umwe. Ikindi cya kabiri tusabwa Imana imbabazi zayishaka yuko bose bihana abantu bihane kuko nta kindi gisigaye mu isi. Icya kabiri abantu bagire ingeso zo kubaha Imana ibyo ngibyo rero ni ubutumwa bwiza tuba tubwira twereka abantu kugira ngo bya bindi bareba imitima yabo irundu mukiramo ari nabyo barwanira ubwo usanga abantu bashaka kuba abadepite abaminisitiri kujya mu bikuru mu runaka atitaye ku ngaruka zacyo zaba harimo amafaranga usanga abantu barabeshya abantu bariba abantu amafaranga barayabona ugasanga hari agafaranga ugasanga abantu bahahuriye barashaka gusahura noneho ugasanga rubanda rurakiriye abandi barariye ni abantu bo gucuranwa ariko baracuranwa bati barashaka kubaka amazu barashaka kugira imodoka ahenze barashaka kugira ahantu turi ahantu heza barashaka kuba abantu babibirangiriye mu isi no ariko isi barimo ntibazi yuko irwishira shaka no kwifuza kwayo rero Imana ibaho umugisha kandi bagire neza. Pastor reka dukomereze mu burasirazuba bwo hagati twabivuzeho tugitangira tuvuga ko Irani yavuze ko iza kwihorera kuri Isiraheli nyuma yo kuyishinja kugaba igitero cy'indege kuri ambasade yayo muri Siriya ikiciramo abajenerali hapfuye abantu barindwi barimo Mohamed Reza Zahed umuyobozi mukuru mu ngabo za Irani na Mohamed Haji Haji Rahimi
Irani na Syria rero bagashinja Israel kuba inyuma y'icyo gitero hanyuma bakaburira ko rwose agiye kuba ikintu gikomeye mu rwego rwo kwihorera. Ya kwihorera ni ikintu gikomeye cyane kandi bakivuze. Ndetse uwitwa Ayatollah Ali Khamenei wangwe ni umuyobozi w'ikirenga. Umuyobozi w'ikirenga wa Iran. Wa Iran ni wabivuze. Bavuga yuko bagomba kwihorera. Kuko bakozwe mu jisho kandi subwa mbere Isiriya bakoze biriya bagomba rero kwihorera. Uko bazihora ntabwo tubizi. Ariko benshi baravuga yuko baza bashobora kuza kubikora banyuze mu mitwe iterabwoba nk'abahusi n'aba Hezbollah. So rero ibyo rero ni ibibazo bikomeye cyane kandi kiriya kintu nkuko tubizi twebwe tuzi ko iriya ntambara y'uburasirazuba bwo hagati ni ipfundo rikomeye ry'intambara y'agatatu y'isi yose irimo ikorangizwa yatangiye ariko irimo igenda bayidevelopa nuko baragenda bayiteza imbere bayagaza bayagura mu buryo bwabo kugira ngo yiye kurangira ahubwo ibintu bicike. So rero kirari kimwe mu bintu bigaragara kuko nta gutuza guhari bisanga ibijya gutuza wajya kubona ukabona hakozwe ikintu nka kiriya cyangwa akomeza kuzana umujinya n'uburakari n'amagi hagati aho noneho ugasanga n'ababiri inyuma barimo baragira bate barimo barabishyigikiye isere ugasanga rero Rwanda nta gihe ushobora kureka kandi bariya bose n'abanzi bayo niho bayigambanira wibuke ko Mossad ari wo mutwe wa ushinzwe ubutasi wa Isirayeli niwe wigisha ibyihebe birimo na ziriya zanuza Hamas na Hezbollah cyane ikintu gitangaza giteye ubwoba banamenye noneho iyo barangije tuvuga ngo information yose bayifite buri bajya kwica bariya bantu bari baza aho bari n'ibyo bakora barabatagitinga barabarasa mu kubarasa icyo bashaka n'iki ni ukugira ngo abantu barwane abayahudi bamaze kumva yuko barambere iriya ntambara ariko hagomba kuba akantu kongera kubakangura bakabata Irani igiye kuturasa none cya kintu cyo gukomeza kugira umwuka wo kurwana n'akanyabugabo bikagaruka kuko bugarijwe n'ibyago ibyo rero nibyo bintu barimo bapanga nibwira yuko nta hisi ifite higana nibyo bashaka gukora abisirayeli nta muntu ugishaka intambara intambara yo muri Irani bantu bayishaka ariko iyo babonye bigenze kuriya abo muri Irani bazi yuko bagabweho igitero abo muri Isirayeli bazi yuko bivunya umwanzi ibyo rero niba byagenze bityo bombi kurwana n'ihame no gukomeza uwo mwuka icyo bita hostilities bakomeza kugira umwuka w'ubushyamirane nubwo bitabaye none cyangwa ejo ariko urumva haba hariho ikintu gitegurwa kandi kibi ntabwo rero byoroshye ni ikibazo gikomeye cyane dukwiriye gutekerezaho ariyo mpamvu isi twavuze ko irimo irinjira mu majyi akomeye Pastor ariko nubwo twahise tujya hakurya aho ngaho hari ikibazo mu kanya wakomojeho cya faye wabonye ko yafashe Sonko akamugira minisitiri w'intebe nta kibazo kizazamo hagati yabo kuko urabona mu buryo bwa popularity Sonko ari hejuru ya faye ariko yamushyize muri system yego nta kibazo gusa narabikubwiye ubushize nabwo ko bari abahungu bo mushobora kugira bakazahangana kubera iki nubwo bose bahuje ariko harimo akuba umuntu uriya Sonko ari wowe akaba ariwe perezida kugira ngo rero kandi yumvire perezida ubwo perezida ariwe hejuru ya minisitiri ni wa mwapointinze ubwo rero bagomba kumuhaho raporo no kumwubaha nka perezida we hari rero igihe wenda byazagorana kumwumvira ku buryo bworoshye kuko iyo urebye political profile ya Sonko iri hejuru ya faye iyo urebye popularity na ririya shyaka bavuga pastef Sonko niwe uri perezida waryo nuko numvise ngo faye yiyamamaje nk'umukandida wigenga ishyaka bamaze aho ari kurisesa bamaze kuryangira yuko ryatanga umukandida nta ndi kumva hashobora kuzagira utuntu tuzaho utuntu tuzabura ko buriya uriya afite absolute authority kuko constitution niwe wayitowe n'abaturage ubwo rero uriya nawe kuba minisitiri w'intebe agomba kumucira bugufi kandi akamucira bugufi mentally
mu bitekerezo bye erega buri bose barabisetinze babonye ikintu babyoroheje se uri president arabyoroheje abahitsa abatora yemerera abaharugari ariko nuko kage mu bari bagakinye ndagira ngo wumwe neza nabahari cyuzi kirenze cyonzi niki cyatumye Sonko ati yamamaza ishaka ryo ndabari buje hari kindi nuko yari afite urubanza mu butabera ngo akurikiranweho ibintu nk'ibyo none se uriya mugenzi we ntiyari afite ko nawe yari afunze faye yari afite ikintu nk'icyo gusa sinzi Sonko nyamara ibyo bamuregaga ntazi ibyo ari byo nk'aho byari kumubera inzitizi ngira ngo byamubereye inzitizi yego cyangwa se kuko urebye na former president uriya Macky Sall yatinyaga Sonko kurenza uyu Fukusura nubwo yaranazwe. So Sonko rero agomba kuba ari vibrant. Ubwo rero kugira ngo abe ministri ntebe wuriya. Kandi nako naka ni game ya Illuminati bashobora kuntu babateganyije. Kugira ngo bizabe mu cyago kizakomera. Uriya niwe wakabaye ari ministri w'intebe. Sonko akaba president. Aho byakumvikana. None ubwo bari vice versa ni ikibazo. None kandi agomba kumurespectinga no kumwubaha no kumwumvira. Hayi ntabwo bizane bishobora kuzana mu kibazo. Kuko burya burya icyo ni psychological problems umuntu kuba wumva ufite spirit complex ku muntu kandi ariwe shobuje ariko byaba ikibazo gikomeye cyane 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 ko hatabura ibibazo muri uwo wagize mu wagiye kugira ibibazo mu government agiye kugira ibibazo ubukene bugiye kuza programs zigiye kunyurana umwe avuga ati giye nduva byakabaye bitya undi ati giye nduva byakagenze bitya kereka hagize ukuntu imana yabafasha bakumvikana bakumvira undi buri muntu akumva yuko afite icyarushundi baka hari nababona bashobora kuba Putin Medvedev bakaba bagerageza umwe akazava aho prime minister ahundi ariko buri Burusiya ni umwami ntabwo utandukanye Burusiya na numwe mu bami 10 bategeka isi buri rero na gahunda bashobora kuba bayihabwa na banyiri ubwite mu gukina uriya mukino mu gihe bari yabo bakoreshwa kugira ngo basenye ibyo bakora byo kugira imbaraga birangire bipfuye n'igihugu kizita cyane cyane ko uriya yaje asa nkavuga nawe mu Faransa n'iki byose agashaka bwo yakwigereza Burusiya n'abandi bintu kuba yatangiye kuvuga nabi mu Faransa nabyo bishobora kuba cyangwa n'agakino ntabwo aragakino ndo bavuga ariko abitekereza kandi cyangwa cyo umusore ntibazi ibi byose by'ubwiru satani yabateguriye ntabwo babifite ntabwo babizi agashobora kuba yavuga ati shobazi ngo wenda bafite power yo kuba bakwanda mining abafaransa abi nabyo mari yakoze mari kwirukana abasirikare b'abafaransa ntabwo byoroshye ese baragiye bose ubu ngubu amakuru mperuka bari bagiye ni ikibazo rero na Nigeria yirukana abanyamerika pastor muri Ukraine rero Ukraine iri gutabaza iti rwose nta ntwaro dufite zo gukomeza urugamba utani nishyiremo imbaraga muri iyi ntambara biti ya n'amakuru avuga ko aba Rusiya bashobora kuba barakoresha intwaro z'uburozi ni ukuvuga ngo hari intambara ishobora kuba ifite indi ntera twe tutazi icya mbere abarusiya bashoboye kwihagararaho basenya ibikoresho byose abanyaburayi n'abanyamerika bahaye Ukraine uburyo bugaragara Ukraine barayitsinda bayitsinze rero ubu buri disparate ku buryo ubu ngubu na conditions cyangwa ibyo yajyaga ivuga ntarengwa conditions mu kinyarwanda tubitaze ni ukuvuga ngo ibyangombwa basaba bisabwa barabihinduye mu ntambara ntabwo bagisaba yuko Ukraine ngo yaba igihugu kigenga noneho nko cyari kimeze kagaruga bya bindi bya birabirwa bya Crimea ya Crimea na bya bindi by'uburasirazuba byavugaga ikirusiya sanga aho yabivuyo ariko bagashaka kugira ngo za police ya Rohanski exactly noneho bagashaka kugira ngo icyo nubo bashaka kubona kugira ngo ibi ngibyo bafashe aho bafashe nyuma yaho bindi bice bya Ukraine byo babivemo abantu abarusiya bazabivemo urumva ko no gutsindwa gukomeye cyane kuko biriya bivuga ikirusiya ntibizagaruka Urusiya yamaze kwifata ko bashyizeho n'intu z'amatora abaturage baravuga ngo urashaka kuba igice cy'Uburusiya
ubwo rero byo byararangiye none ibisigaye bo Burusiya burimo ubu ngubu ngo babivemo bavakitinge bagende bagende batahe mbese igihugu babone niyo condition nicyo gisaba kugira ngo bicere ku meza mwe bagani ariko amakuru ufite nuko abarusiya babwiye abaturage n'abandi bafataga ku rugamba ngo mwibagirwe ntayo kuri nizongera kubaho nta gihugu ikwiye kizongera kubaho ibyo bintu mubyibagirwe so rero abavuga bati bafite gahunda sinzi yuko bazemera yuko Ukraine yongera kuba igihugu kigenga bashatse ibyo binjiyemo bashatse kugira ngo bikore kuriya nibarangiza bamaze kwiga kubigarurira wenda ibyo bashenye babyubake kuko nabyo biroroshye bashobora kubikora bashobora kubisanasana byose bafite ubushobozi kubikora ibyo yego komeza ibyo basa ibyo bashenye mu ntambara bya Ukraine bashobora wo Ukraine kugira ngo ngire igihugu kigenga nibyo bamaze guhomba n'amatungo n'abapfuye n'ibyo byose kugira ngo cyongere kibe igihugu gihagaze ni ibintu bya bigoye cyane byazanye ibibazo bikomeye cyane kiri inyuma cyane kimeze nka mu bihugu bya bimeze nabi byo biri mu nzira y'amajyambere nta itandukanye n'ibindi bihugu byagiye bisenywa kuri baza Syria za actually inyuma ya Iraq kuko intambara imaze igihe kirekire cyane kandi imaze kwica byinshi so rero nkaba ntekereza yuko ariho kibazo ikindi cya kabiri tutari tuvuzeho ko twagane twavuze mu ngingo nuko iyi ntambara ifitemo ibintu byinshi hari amakuru y'ubutasi avuga yuko Uburusiya bukoresha intambara y'uburuzi bwamaze kwijira muri NATO hari n'abayobozi b'abasirikare bakuru bamaze kurukurwa n'abarusiya icyo kikaba bavuga ko ishobora kubazana no umwuka mubi hagati ya NATO n'Uburusiya babikoresheje bate babikoresheje mu manama uburuzi bahaye abantu mu manama sinzi abanama bahuriyemo naho barara sinzi uko babagenzuye bafite tekiniki iri hejuru cyane barabaroga rero kare baroga babiziranyeho kugira ngo bizabe intandaro y'umwuka mubi gukomeza guterwa imbere gutezwa imbere kugira ngo abaturage bo batazi ibyo barimo bajye mu ntambara kubashyira mu ntambara biroroha kuko ufite impamvu bagaragariza bagomba kurwana Pastor reka tugane ku musozo w'ikiganiro dusoreze ku buryo abantu bari guteguzwa guhunga ubushyuhe nabonye n'imvura yarayiguye mu Rwanda yari imvura nyinshi cyane ibintu by'iteganya gihe n'ibintu by'ihindagurika ry'ikirere birakwiye ko uzadufasha kumenya byinshi ku bijyanye n'uburyo birimo biragenda bihindagurika cyane banabyifashisha nk'intwaro mu bijyanye no kwica abantu exactly ni ukuvuga ngo hari imvura igwa kandi iyi imvura igakurikirwa n'izuba ryinshi ahantu hagahita huma nicyo cyo dufite ndetse n'umusaruro turibwira yuko nk'abantu benshi mu bice bihingwa ntibabonye uburyo bwo guhinga cya gihe cyo gusarura imvura yakomeje kugwa ikomeje kugwa igice imyaka abantu benshi bacikana intege none ubu ngo abantu bamwe batangiye guhinga imvura nabwo irabura bisa nk'aho byumye ubu nibwo yaguye iguye rero hari abo yasanze mu by'ukuri batari banagateye n'imbuto kandi bashobora no gutera n'imbuto tuvuge nk'ibigori n'urugero imvura ikamara ukwezi kumwe ikongera ikabura ibuze rero bya bigori byakuma ikibazo cyo dufite gikomeye cyane kuko no kwezi imvura urumva yaraguye imvura yakabaye ugwa mu kwezi kwa gatatu yaguye mu kwa kabiri no mu kwa mbere noneho ubu ngubu urabona ikibazo cyo twugarije ni ikihe ni ukuvuga ngo ukuno kwa imvura ishobora kugwa ukuno kwa kane gusa mu kwa katane kabura kandi imyaka itari yageraho igera icyo ni ikibazo dufite kandi giteye ubwoba kandi izuba uko riva rirava umwanya ahantu hose hakuma kuko biraza gusaba yuko n'abantu bazajya bagenda babikorera amacupa y'amazi ni ukuvuga ngo ugomba kwimenaho amazi no kunywa ayandi kuko dehydration izaba ikibazo gikomeye kuma k'umuntu azajya yumva nk'uko ureba igiti cyuma kubera yuko bizaba ari ibintu bikomeye cyane cyane mu kwezi kwa kabiri no kwa munani ibibazo bizabaho cyane muri kino gihugu tugomba rero kuba twiteguye akaga gakomeye kagiye kuza hariho aho bakegeranye kivuga ko abantu bakwiriye gutegereza aho bazahungira abantu bo muri Amerika nahoze numva muri Amerika yepfo abantu bo mu burasirazuba bwo hagati no muri Aziya bazahura n'ibibazo bikomeye ariko abandi bazahura n'ibibazo bikomeye nabo muri Sub-Saharan Africa
sosabusara na Afrika sani ni muri twebwe eh aho hateganyirwa ibyago bikomeye cyane so yabonye ko muri Zimbabwe Malawi na Zambia muri Malawi ho nabonaga barimo ba bataka inzara inzara miliyoni 13 zishobora guhura n'icyago cyo gutwara muri byo gukora bitatu kandi uriyibuka ko rwose Malawi ni kimwe mu bihugu bikunda kugira umusaruro w'ibinyampeke cyane cyane mu bunyobwa cyane abanyamara ku bunyobwa abantu barabizi n'ibigori na za Zambia izo ngizo bari ni nabyo byo kurya bibatumba ibigori nibyo binyobwa ngira ngo ibishyimbo sinzi nabo ndabihinga so rero staple food bagira season imwe mu mwaka so batabonye imvura rero it would be very dangerous n'ubu ngubu aho bigeze miliyoni 13 muri ibyo bihugu zongarijwe n'amapfa akomeye so rero no kuvuga ngo niba bimeze bityo ibihugu natwe byacu ntabwo turishyashya ibihugu nka Kenya ndebire ko biza kugira kagakomeye natwe turimo ariko Kenya ikunze n'ubundi kugira amapfa cyane mu gice cyayo cy'amajyaruguru yego hafi na za Somalia hafi na za Somalia na Ethiopia n'ahantu hakunze kuba humye ubwo rero imvura iguye nabi none twahura n'ikibazo gikomeye mu mwaka ariko ibyo byenye nayo gahunda tubwira abantu yo gusenya no kurimbura rero twinginga Imana gusitubere tutabare kandi turengere abantu bahungire biya bintu byo kuvuga ngo Imana babivuga mu magambo ko ni nk'umuco twamenyereye ahubwo bavuge ngo se Imana iravuga iki Imana irashaka yuko haba iki icyo dushakaho ni iki turi amagambo dusanga muri Danieli no mu byahishu 17 murongo wa mbere hano hari amagambo nkunze kugira ngo tujye tuyatekereza turi mu murongo waho wa 10 katuko mu murongo wa 12 haravuga ngo ya mahembe 10 wabonye niyo bami 10 batarima ariko bahabwa gutekera hamwe na ya nyamaswa nk'abami kumara isaha imwe abo bahuje inama baha ya nyamaswa imbaraga zabo n'ubutware bwabo bazarwanya umwana w'intama ariko umwana w'intama azabanesha kuko ari we mutware utwara abatware n'umwami w'abami kandi abari hamwe nawe bahamagawe kandi batoranyijwe kandi bakaba barakiranutse nabo iyo nyamaswa bazayinesha so urumva urugamba turimo ubu ngubu bashaka kubwira abantu iyi nyamaswa ivuga niki ni political system itegeka isi igizwe n'abami 10 twaravuze ko ari bya bihugu navuze birimo no Bushinwa na Amerika Ubwongereza Ubufaransa Ubudagi Canada Bushinwa Ubuhinde Ubuyapani bihugu bimeze bityo harimo n'Ubutaliyani of course nibo bami 10 bategeka isi uburyo ntawo bagenzura ntawo bazi ibyabo kandi nabo bategeka kuki kuko bakorera system ya satani yamaze kubahindura ingaruzwa mwito niyo mpamvu muri ibyo bihugu ariho hashyirwaho amategeko y'ubugoryi ya mbere ku isi abantu bakayemera Uburusiya n'Ubushinwa ntibarabikora ibyo bintu n'abayapani ngira ngo kubera imico y'iwabo yakujya ku gace ariko nabo baratangiye ko biza buhoro bibinjiramo kubirwanya ni ibintu byo kurangaza inyokomuntu uvugiye ko ari amajyambere ari ibintu biza buhoro abantu bakabyakira kandi bakumvata kubwo kuyobyo ku muntu biroroheje so ku ngoma y'abo bami rero abo bami 10 Danieli afite icyo avuga Danieli aravuga amagambo akomesha kugira ngo abazakurikira kino kiganiro babyumve Danieli umuntu w'Imana aravuga yuko ku ngoma z'abo bami aribo babangaba bariho hari ikintu kigiye kubaho hari ikintu kigiye kubaho gikomeye cyane ku buryo butarambiranye aho bami 10 tumaze kuvuga mu byahishuwe Danieli Imana yamweretseho amagambo akomeye avuga ngo Danieli 2:43 kugera ku 44 rero reka tuhasome haravuga ngo kandi nk'uko wabonye ibyuma bivanzwemo n'ibumba niko bazivanga n'urubyaro rw'abantu ariko ntibazafatana nk'uko ibyuma bitavanga n'ibumba nuko ku ngoma z'abo bami Imana yo mu ijuru izimika ubundi bwami butazarimbuka iteka ryose kandi ubutware bwabwo ntibuzazungurwa n'irindi shyanga
ahubwo buzamenagura ubwo bwami bwose bukabutsembaho kandi buzahoraho iteka ryose. Amen. Imana ishimwe cyane. Amagambo yanjye rero nduvuye yagarukira aha ni ukuvuga ngo Imana yo mu ijuru yategura ikintu gikomeye, amagarira abantu kwitegura, abantu bahindukire buvu ubutumwa bwiza. Impamvu Imana yakuretse, impamvu Imana yanditse, hari icyo twumvise muri Petero ngo Imana ntishaka yuko abantu barimbuka, ahubwo ishaka yuko bose bakizwa binyuze mu kwihana. Ukundwa rero kwihana no kubarwa ibyaha niryo jambo narangiza nkubwiye kugira ngo uritekerezeho uyu munsi, kugira ngo ushobore kurukura ubugingo bwawe, kuko Imana igiye guhishira iherezo muri bino bintu byose. Yohana avuze amagambo akomeye mu iyerekwa, aravuze ngo kandi bazarwanya umwana w'intama ariko ntibazamunesha. Kubera iki? Niwe mwami w'abami n'umutware utwara abatware. Ni bande bandi bazarokokana nawe? Ni abamwizeye bahamagawe nawe kandi bakiranutse. Ijambo ry'Imana ravuga ngo bahamagawe, batoranyijwe kandi bakiranutse, nibo bazanesha iyo nyamaswa. Abo ni bande? Ni twebwe. None aha bari hahagaze ahangaha, namwe mwese bazumva ubutumwa bwiza mugahindukira umukiza. So rero Imana ibahe umugisha kandi bagirire neza. Murakoze. Reka mbahe isengesho rigufi, ariko mbere y'isengesho amaze mbahe itangazo. Itangazo ni uko tugira amateraniro buri ku cyumweru kuva saa saba kugera saa kumi, twigisha ibintu binyuranye, inyigisho zinyuranye zo gufasha abantu kugira ngo bakanguke bamenye ukuri, kugira ngo bahinduke abigishwa b'umwami wacu. Ibi tubabwira tuzabikubwira, uzadusure. Telefone yanjye ngendanwa kugira ngo umbaze ibirenze ibyo ni 0788 56 76 76. Soro Imana iguhe umugisha, ikugirire neza. Reka dusenge Imana. Uhoraho Mana yacu, niwe Imana ikomeye kandi ikora ibitangaza. Turi maso yawe uyu munsi wa none, twiringiye ko tubona utuzi. Turakwingize mu tutabare intege zacu nke ziri imbere yawe. Uduhe gutsinda kwifuza ku buryo bwose, uduhe gutsinda no kurangara, ahubwo dukomeze kwezwa nk'uko imbabazi zawe ziri, kuko igihe kiri bugufi. Abazakurikira kino kiganiro utari bizera, turabasabira kugira ngo bafate icyemezo kidakuka cyo kwihana, kugira ngo babarwe ibyaha byabo, noneho bizere umukiza, ubugingo bwabo bushishe muri Kristo Yesu. Cya kabiri kindi tuvuga, mwami wanjye, abamaze kwakira Kristo, abo ngo turabasabira kugira ngo bagire umwete wo kwezwa, kuko utejejwe utazabona umwami Imana. Nemera kubikora ku mbabazi zawe mwami, byamajije byose mu zina ryawe Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Ya pastor, urakoze cyane. Reka tugushimire, dushimire n'abari badukurikiye. Yego. Tubifurize kugira ibihe byiza. Ubwo ari ibibazo, ibitekerezo muri commentaire babyandika no kuri nimero yawe ya telefone isanzwe. Yego. Urakoze cyane. Urakoze. Murabibona, murabizi, mugacece. Uruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu. Ntabwo akenshi tekuri ivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traore ukuriye agatsiko ka gisirikare.